Burwayi muvuga. Sanjay Singhania है। Wamubonye? किसने इसके सर पे लोहे के Umutwe basa nkaho bawukubisemo icyuma aha. हादसे के बाद इसने अपनी याद Nyuma y'icyo kintu cyamubayeho byatumye abura ubwonko bwibutsa. अब ये कुछ भी याद नहीं रख पाता। Nta kintu abasha kwibuka. Memory को हम कहते हैं short term memory loss. Ariko nanone we tubyita ngo ni kwa kundi umuntu yibagirwa by'igihe gito. ये कुछ मानो सिर्फ 15 minute Ashobora kwibuka ibintu byose mu minota 15. उसके बाद Nyuma y'iminota 15 agahita yongera akabyibagirwa. मसलन कि आपसे आपका Urugero, reka mbaho urugero. Mushobora guhura wa mukobwa we mu nzira ari kugutereta, akakubaza nk'izina. Wumva uwo murwayi bari kutubwira. 15 minute बाद आपका नाम। Nyuma y'iminota 15 wa izina ryawe akaba yaryibagiwe. वो हादसा जो उसके साथ हुआ था, उसके बारे में उससे कुछ कुछ याद है और वो Aba yibuka ubuntu bw'ubucece bw'ibintu byabaye, ariko ntabwo aba yibuka ibintu byose. वैसे छोटी मोटी चीजें जैसे कि खाना खाना, पानी पीना, Ariko akora ka kandi ka kazi gasanzwe kandi ko kunywa, gutwara imodoka, ibyiyumviro. अंदरूनी दिमाग में सुरक्षित है। Ibyo byose ubundi bisa nk'ibiri mu kandi gace kaba hasi mu bwonko. उसके मामूली काम। None se gute akora akazi ke ka buri munsi? छोटे बच्चे हमारे कह Ese umwana akora akazi ke gute? याद करके, दोहरा के, बार बार रट कर। Umwana amera nk'uri kugenda yiga akantu kose, niyo mpamvu akora ibintu bamwibutsa akomeza abyiga. के याद रख। Uwo musore nawe ibintu bye abyibukira mu kwandika. इसे किसने मारा? Ese uwo musore byamugendekeye gute? Byagenze bite ngo yibagirwe? Wumve muganga arabarebera. ये तो किसी को नहीं। Nta muntu uzi icyabaye kuri uwo mugabo. इसे उस आदमी का चेहरा तक याद- Ibaze ko uwo mugabo atanibuka isura y'uwamukoreye ibyo bintu, wamukubise icyuma mbega ku mutwe. ऐसी जिंदगी जीने का क्या फायदा? Uwo mugabo ubayeho gutyo koko ndibaza abaye hate? Ese uyu mugabo ndibaza muri kano kanya ari gukora iki? Uwo mugabo ngo abaye hate? क्या कर Bimeze bite? Akivuga ko uwo mugabo abaye hate, ujya ubura ubwonko bwibutsa. Hakuno barakwereka hari uwakubiswe. Mama we, hari uwakubiswe. Hey! Umugabo ngo yitwa Sanjay Singhania, bamutweretse afite igikovu mu mutwe. Hari umukobwa uvuze ati umuntu ubayeho yibuka iminota mike ubundi akibagirwa. Dore do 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 do, wa mugabo Aamir Khan cyangwa se Aamir Khan ni icyamamare, ni umukire. Hey! Do hakurya. Hey! Umugabo batubwiye ngo aribagirwa buri nyuma y'iminota mike aribagirwa. Umugabo yagukubitiye abantu koko katorori. Yeah. Umugabo, uyu mugabo yitwa Sanjay Singhania. Twabonye abanyeshuri bari kumwigaho batubwira ngo yibuka ibintu mu minota mike, indi minota akibagirwa. Umugabo ari gukubita abantu, ikigabo kimeze nk'igisazi. Do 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 do, gifite imbaraga gutera. Sanjay Singhania uri kuyitwa.